ikaze mwese mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo kwa President Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ahakomeje kubera imirwano ikomeye cyane ku rwego mpuzamahanga irimo guhuza abarwanyi ba M23 igisirikare cya leta ya Kongo FRDC abacancuro babazungu abacancuro ba SADC igisirikare cya Tanzania igisirikare cya Malawi ninako kandi abarwanyi bakomoka mu gihe muri Afrika yepfo abanga babikuye mu mirwano mwese bakunzi bakadasohoka ba isimi rya TV mwebwe duhuriye mu kumbuga nkoranyambaga murimo gushaka amakuru akomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo bahaye ikaze mwese ninako kane nije muri studio igitaraganya ni kumwe na Bwan Francis ndagushuje kandi ngwahaye ikaze mu kiganiro murakoze cyane nanye ndagushurwa na munyamakuru kandi murakoze kumva ikaze niko kuri mwese bakunzi bakadasohoka turi ku itariki ya 16 hano mu Rwanda ariko kandi ukwezi ni kwa kane umwaka ni wa 2024 hano mu Rwanda turi mu masaha y'ijoro twinjiye ku butaka bwa Kongo kwa President Antoine Felix Tshisekedi Chilombo ibintu bikomeje kuzamba ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo abarwanyi ba M23 noneho barimo kugabgaho ibitero mu bice bya Karuba ahangaha harimo kwifashisha kajugujugu ariko kandi Bwana Francis izi kajugujugu nazitegereje nizazindi zidwana zihenye yego zose burya zirwana zihenye biterwa n'umupira tukoze twaye ariko gusa beravuga ko mukanya bamaze kuzikocora barazikubise naho ziguye ntago bahazi ziraje zitangiye kumisha ibisasu bifata ubusa ariko barazirashe none Bwana Francis izi kajugujugu ko mbonye zagendaga zicanye ikintu cy'igitara munsi bimeze bitiriya ni kamera ni gitoroshi ni giki ni binyoteye ibyayo ibinyoteri hari cya gitara cy'umutuku nko kugibona imodoka yigenda yo bafashe nk'ama ntuza ya feri cyangwa se ikinyoteri agana yayekana hagiye kugana ariko buri indege siko bimera munsi yayo nubundi kari agatara kaba karabya munsi yayo niko kuri mwese bakunze bakadasohoka ba isimi rya TV nishimiye kubana namwe hano mu makuru akomeye cyane yo ku mirongo y'imbere ku rugamba ariko kandi turajya Masisi turajya Sake turajya Goma nibiza kudukundira turajya muri Kivu y'Amajyepfo turebere hamwe naho uko byifashe ariko kandi muraza kunyemera mwese bakunze bakadasohoka ba isimi rya TV munyemerere mwese ni hatagize numwe usigara nyemerera ubanze urebe aho hasi ya video kuri ako kaganza uhakande babyita like ari weho udusuye bwa mbere nyemerera ukore subscribe nurangiza kuyikora ujye hirya mu nguni ukande kunzogera kugira ngo tujye tubana kuri buri kimwe cyose tukemara kugitunganya ndetse no kugishyira hano ku isimbi ryacu Bwana Francis ibintu bikomeje kuzamba ku butaka bwa Kongo mukanya gashize ubonye ko amaherexi ya FRDC yarimo gutunda imirambo bayikura sake yabaye sake imivu y'amaraso ya FRDC ya nabambari babo sinzi ukuntu nabisobanura ariko kare mu ntambara yabaye kare zambwa noneho bazi kwitanya na bashebuja ariko mukanya iriya mboni yacu tuguye ko ntambwa noneho bigeze ba imbwa se bundi simbwira henda imbwa se ezi yambwa zirahenda yakareka Tshisekedi baramuhenda reka makuru wumve Tshisekedi bamubonye misoko otegute Tshisekedi bagira batya bamugirira nama bati rero buriya wifashishije imbwa nuko ngo zaje cyo zigufasha kuri iriya ntambara buriya ngo imbwa imwe ihagaze amadorari igihumbi madorari igihumbi yego none ubare imbwa ibihumbi igihumbi bazanye barira buri imbwa wumve ubwo imbwa imwe ihagaze ubaze idorari rihagaze angahera igihumbi na magana atatu kuyacu ngaho muteranye mwumva akayabo Tshisekedi ajugunye kuri ziriya mbwa noneho ufate n'amafaranga ajugunye kuri wagina groupe ufata amadorari nanone ajugunye ku kuri bariya baburaka wota urabyumva neza noneho kandi n'abatanzania burutagira ngo baje nta kantu oya baje gutabara mugenzi wabo noneho refata ndayishimiye i Burundi we yararanguye ni nko kwaje kurangura iduzeni oya nago ndayishimiye nago amwishyura yaramwishyuye
yaramwishye kuko umusirikare bagira ese hariya nago ari ubushuti nago ari ubushuti nago ari ubushuti dore ikimenye imenye yamubarira amadorari kuri buri musirikare amadorari 5000 arongera amuhereza ikibaya ayimini kirombe cyarubaya ariko rubaya se niwe ni FARDC yigenzura nyina ni mbere urabona cyagingabo za Cesar muri Kongo hariye noneho nawe abarundi bakaza mu rwego rwa YAS aribwo bwa nyuma yagiye akurikizaho baba basirikare bakaza rwihishwa bakambara imyenda ya FARDC bakinjira mu mirwano buriya nuko ngo kera kirombe cya rubaya cyaracugurwaga dore ko bari abasirikare ba YAS ari naho bari ubwo arabyumva neza birangije kuko ndakajugujugu barazibonaga zapakiraga ayo mabuye y'agaciro zigahaguruka igoma z'igibujumbura nuko ngo yamwemereye kira kirombe arangije abara n'umusirikare buri musirikare amadorari 5000 ariko bivugwa ko ari ya madorari yagiye mu ishyaka rya SNDFDD ubwo urumva FDD SNDD se FDD SNDD nuko ngo nakazu ari amafaranga ari amadorari ari mu mifuka y'akazu imirwano ikomeye cyane ya yongeye gufata indi ntera nyuma yuko president wa Republika era Demokarasiya ya Kongo bwana Felix Tshisekedi Chilombo avuye hariya mu Bubiligi aho yararwariye ariko kandi ni imirwano nanone yafashe indi ntera mu guhera mu mbere yuko iminsi 3 iba bwana Francis aha hantu habaye ibintu bikomeye cyane nako kandi FARDC nabo bafatanyije harimo FDLR abacancuro baba zungu imitwe ya Wazarendo ingabo z'u Burundi ndetse n'umuryango wa SADC bamaze igihe bagaba ibitero bikomeye cyane mu bice byinshi bigiye bitandukanye babigaba ku barwanyi ba M23 kugira ngo bigaruze teritwari ya Masisi aka kanya twavuga yuko hafi ya yose igenzurwa igenzurwa na M23 ariko gusa amakuru tutari twamenya neza yabazira ngabo za UNESCO zarange gusura mu mirwano nibyo ntari namenye ngabo za UNESCO yego nago zikijyayo barazihabije nago zikijyayo ariko bo ngo bazongera kurwana muri nyiragongo naho niba zarwana bazarwana urwo baboneye hariya nago bazongera bazarwana ndabizeye bari bazarwana bo nokuvuga ikire no kwa ngo kugeza ubu ngubu FARDC n'abambari bayo babonye amaraso mashyashya ariko na FARDC buriya n'amaraso mashyashya kubera ko zirangabo zirimo kurwana kugeza ubu ngubu bazikwe kinshasa izindi bagende bazikora za rubumbashi za gatanga Imande n'impande nuko ngo ntago barazenguruka M23 ngo bose baheture. Nuko ngo n'ikimenyimenyi Tanzania nayo abasikare baramaze igihe barwana bakubitwa nkiza kabwana bakanafatwa urabona ko babashubije yo barangiza bakohereza abandi bashyashye. N'abarundi kandi nuko. None abarundi bo by'akarusho ubu babahaye saki. Baravuga ngo nibayikoramo M23 barahabagabiye bazahegukane. Ariko kwibaza nkagisekada ajya kugaba saki kandi. Nka president hariya icyo nshaka kuvuga iriya Kongo nago ari intekeshwa ya nyina wa Gesekedi. Iri Kongo ni igihugu cy'abakongomani muri byo kurya abakongomani bamuhaye banza ni umutungo bamuhaye baramutoye banza nkubwire se kugeza ubu noneho M23 hariya na habu nako hakira hagisekedi oya itonde dore mbaze nkusobanurire wa munyamakuru we tega amatwi wumve M23 hano hose yafashe nagari kwa gisekedi mfite amakuru nyine banza wumve twinjiye ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo kwa president Antoine Felix Tshisekedi Chilombo nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo za Republika era Demokarasiya ya Kongo akaba umugaba w'iki w'abakomando w'azirangabo zose zirangabo zose noneho harimo abasirikare bunganira FARDC yazanye jo noneho wamukuramo ukamushyira muri zirangabo ngenzi ze yazanye ziri igihumbi ziri igihumbi buriya twamubara ko ari we chef wazo ayikora noje Francis ndo yi
Erega nibyo. Ariko no gacabiranye abadukurikiye. Ariko bankurikiye buri nabahanga. Eh, babyumvishije. Ayo we. Babyumvishije. Bakunze ibisimbi byacu. Umuntu uhumvishije icyo nshatse kuvuga. Nanyandikire kuri comment. Yandike muri comment. Avuga ati Francis, ibyo uvuze nibyo kandi mbere kandi ingabe igihumbe zifite chef umwe. Yi chef umwe. Noneho ahita nabisobanura we nta kibazo. Abivuga uko byakabaye. Abivuga uko byakabaye. Kuko gye narenzaga. Urashaka kujya ku rubuga rwacu rwa WhatsApp? Niba ushaka kujyaho kugira ngo ujye ubona buri kimwe cyose niyandike 0783 3 0 7 3 2 2 4 abantu bashaka kujya ku rubuga rwacu rwa WhatsApp ahasigaye tayari tunababwira ko umuntu uzaza ukora left abishaka gusubiraho bizajya bigorana nta kugusubizaho wapi habintu nta mwanya wo kongera nta mwanya dufite wo gukomeza gukura gusubizaho abantu bivanyeho yego hari yo umuntu yivanaho ejo akongera ngo nivanyeho cyokora nuzazo bufite nuzazo bufite impamvu yumvikana wenda WhatsApp yawe yarangiye sibyo umwana acokoje telefone wibibigisha nawe uya nawe wayicokoje uvaho uva ku rubuga aho nta kibazo ariko kumbwira ngo nge navuyeho urumva ngo kubera ko ngo amakuru yabaye menshi ariko buriya nange hari ikintu kimbabaza kugira ngo tugire abantu benshi badakora like birambabaza cyane ariko mwakumvisha icyifuzo cya Francis gukora like bitwaye cyane ahubwo buriya twajya tugenzura tukareba abantu bakora like bakana sharinga bagakana no kazogera bari abantu abari inshuti za kadasoka za isimbi ryacu buriya nibo twajya turekeraho ari kabandi bimwiza murongo negative ako se Francis abantu nano ubwo bagire muhuwe guhera mu gitondo mvuga oya ndababara ni imyuka yose yewe ndababara uti kubera iki mwirirwa ntara makuru kujya ngo nyegeze kubakunzi bacu kandi yizewe ariko bo bakanga gukora like bakanga gukora like warebye hasi ya video kuri ako kaganza ukahakanda kandi nta mafaranga bitwara watanze igitekerezo mbese ni nk'ukuntu warebe umuntu wakurya yawe ukazamura akaboko uti jambo ndagushuje kanaka ukigendera nase ubwo hari cyaba gutwaye mu byukuri ni ikibazo gikomeye ariko nibura ababonye ko wamushuhuje ni ikibazo gikomeye gose shuti zacu zisimbi ryacu munkore kare mujye mukora kare akantu nzajya menye ko muri abakunzi bacu hanyuma menye ko mwana nshuhuje niho nzajya mbarebera Francis wenda mbere yuko tujya mu mujyi wa Goma nyemerera twinjire ku mirongo y'imbere ku rugamba umuvugizi wa M23 bamwita Lawrence Kanyuka yavuze ko imirwano yafashe indi ntera nyuma yuko ingabo za leta ziteye ibirindiro bitandukanye bya M23 muri territoire ya Masisi Lawrence Kanyuka yanditse ku rukuta rwe rwa X yongera ko ari numuvugizi mu bya politique ni umuvugizi wa M23 mu bya politique yego yavuze ko ingabo za Kinshasa nabo bafatanya yego nabo bafatanya ubwo harimo za ngabo zirwana urukomeye bazanye ku munsi wejo ariko ndagusaba baguze utarajya kure munyamakuru ndagusaba ko umunsi wejo dushake nomero za Oscar Barinda cyangwa umuvugizi Lawrence Kanyuka tuzaganire nawe abakunzi bacu bamufitiye inyota ariko nago muri iminsi barimo kuboneka nago barimo kuboneka kubera impamvu ntavuze hano muri ntuza ariko nyuma wahise ubyumva kandi urabyibuka gahunda barimo Francis mu bice bya mweso za Karuba za Mushaki yego mu nkengero zaho zirimo kuraswamo n'imbunda z'imizinga ibifaru by'intambara na za drone na za kajugujuko wenda sinzi kogo drone harya M23 ifite ubushobozi bwo kuyihanura yena izihanura kangahe izihanura buri gihe
ariko ni drone z'intuza ziriya za Monisco ziba zaje gutwara makuru gutata oya n'izindi zifite nibisasu barazihanura ziriya zirasa barazihanura yego barazihanura M23 ko yabikazera erega muri iki gihe turimo turi mu iterambere n'ikoranabuhanga ryageze kuri bose ntago M23 ariyo yasubiye twavuga ngo ni igomba kujya inyuma oya igomba nayo kujya imbere kandi barize nabo bazi ubwenge kandi bafite n'ubushobozi ntago rero babura iri akona buhanga nabo imirwano yo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 kwezi n'ukwa kane umwaka wa 2024 ije ikurikira indi karahabutaka yiriwe kumunsi wejo ibera muri teritwari ya Masisi kumunsi wejo ni imirwano yasize M23 ku ruhande rwayo ivuga ko yigaruriye ibice byinshi bigiye bitandukanye urabona ubundi rushoga nimbu yibuka ni kuri wa mugezi ndahabona kuri wa mugezi iyi rushoga mu minsi yashize M23 yari yahagote FDL nabandi bari barimo hanyuma rero FDL baza kwihinzira iragenda hanyuma M23 iva muri ibi bice yego irigendera FARDC rero uyu munsi yongeye iragaruka irahagaruka iraha irakaba yeah M23 ariko rero M23 nayo ibi bintu byo kurwana ifata ahantu irekura oya urabona nk'aha hantu ngo majagi na kabashumba buri hari rwa na munyamakuru hari ikintu mujya mwibeshyaho ahantu bundi ntihari harafashwe icyambere M23 nago iraba igisirikare cya leta ujya wumva ko bawita umutwe w'inyeshyamba usibye ko jyewe ntari kumwe nabo M23 nyita umutwe uri iwabo umutwe w'igisirikare uri iwabo nago jyewe njyavuga ko M23 ari inyeshyamba urabyumva neza ariko noneho mu mirwanire yabo njyewe ko tudahuza nubwo tudahuza buri umwe agira imyemerere ye njyewe mbita abarwanyi okay ubita abarwanyi n'abarwanyi aha noneho ntabwo ari inyeshyamba kandi sinibyihe inyeshyamba ariko njye sinjya mbivuga ariko ngira ngo ujya wumva n'ibinyamakuru bitangazamakuru bimwe bivuga ngo inyeshyamba za M23 ngo zirimo zirarwana hanaha biriya nanjye ndabirwanya ntabwo M23 ari inyeshyamba ni igisirikare kiri n'iwabo kwanza ntabwo ari inyeshyamba ariko strategy barwanisha ni ya kinyeshyamba waruri mbivugiye ko wavuga ngo barakubita ahantu barangiza bakaharekura buriya hari impamvu kandi zinasobanutse nk'ababimenyereye banabizi ni ukuvuga ngo ntabwo ari cyo kibazo kuvuga ngo bakubita bakahaguma oya bafite imirwanire yabo bagomba kuhava FARDC ikagaruka ejo bakongera bakayihondagura no ikongera ikirukanka kuzageza igihe nayo izahurwa ubwo rero ni ukuvuga ngo muri iyi minsi intambara irimo iraca agati n'ibuye abahungu baje ari bashyashya Tanzania biyumvamo ko ari abarwanyi koko ba nyakuri kandi buri bajije abatanzania ukabaza uti ariko nk'iyi ntambara mwashoje kuri M23 buriya murarwanira iki nta na kimwe bagusubiza mbega muri make barahobagira iriya mihobagiro yabo rero nizajya ibahobagiza nyine ku mwana uri iwabo abahondagura imitwe dore ko n'umunyarwanda yabiciyemo umugani ngo umwana uri iwabo avuna umuhe hakongeza undi naho biriya byicanyi by'amashitani ngo ni bya FDL yasize bihekuye u Rwanda byo biriya bari guca bujagire baba baca inshuro ngo babone aho barambika umusaya ariko barabeshya ntabwo bazawurambika muri Congo ngo barambikane M23 barabeshya abarundi nabo kurindagira hariya muri Congo nabyo bizabakoraho impamvu kuri umusirikare w'igihugu wambaye idarapo ry'igihugu cyawe warangiza ukabyiyambura ukajya kwambara idarapo ry'ikindi gihugu wararehe kuzarinda igihugu cyawe warangiza ukajya gupfira mu cy'ahandi uzirinda nini nabyo
ntibizagwa amahoro none ngo babagabiye sake sake se bayibagabira ni yanyu sake ko ari mu 23 barababeshye baranabashuka murahasiga gatwe iryo takagisekedi yabahaye barari barenza hejuru muzabibona kandi ariko hari ya hari amabuye y'agaciro nta mabuye hari ya hehe muri sake se hayo nta gice na kimwe kitagira awe ndi gice cyaba kirimo mu buye gaciro ni hari ya kuri ruganda rw'abashinwa hari ya hirya ya yakagace birukankaga bamwe abaturage gihe babashukaga bati mwapfaye mu 23 bakirukanka bakaka Arufine se eh Arufine kuri Arufine buri Arufine bira bice hari ibirombe by'abashinwa niho barimo gucukura mu buye gaciro ariko Arufine ni kure cyane ni kure cyane nyine urabona ni kure cyane nyine nibyo ashaka kubwira uvuye hahandi hitwa ngo ni maya mwoto ariko nubundi na buri anasake hari unapimye wahasanga mu buye gaciro ubundi se ko ngo muri bira bice gira ngo kivuye ruguru ni yepfo nta hatari ubutunzi mu butaka urabyumva neza ariko barababwiye babwiye igisekedi yabwiye abantu ati nimuhakura M23 ndahabahaye maze nabo barisheta wabonye ku munsi waje ukuntu bazamuka gasozi bakakamanuka hari uturambo gusa ariko sake akise za sake hari agasozi bita ngo ni gashinga mutwe gari ya gaso kukamanuka ho rero abantu bashinze umutwe ngo barabonye ukuntu bashinga gudutwe bamanuka ariko abarundi barakubitwa mana yanjye we ariko se mwakabya n'ingoma z'abaporoso ntago zigikubitwa kuriye ariko buri abarundi njyewe mu byukuri kaba yabaru aba barundi baraziriki mu byukuri kandi abarundi ni abantu basenga yewe ndi na murundi utaje usenga nge ndibaza abarundi kugwa muri Kongo hariya muri iriya mirwano barashyabokura iki abapfakazi mu Burundi baruzuye impfubyi mu Burundi ziruzuye ababyeyi baranira abagore ariko Francis ibyo ngibyo ushobora kuba ubivuga gutyo abantu batumva ibyare byo twebwe wenda umurundi kazi urimo kutwumva wapfakaye bitewe n'iri ya mirwano azatwandikire cyaduhamagare atubwire cyangwa se undi murundi urimo kutwumva ufite umupfakazi hari azatwandikira atubwi aduha ubuhamya atubwire ati niko byagenze yego kandi nabo baradukurikira baratwumva ako Francis muretse ariko hari liste ndende z'ingabo z'u Burundi zaguye ku butaka bwa Kongo nshaka gushyira ku rubuga si yayindi se cyangwa ni izindi ni na nyinshi ahubwo Burundi abasirikare babacukura hehe oya ariko igihugu cy'u Burundi gifite abaturage benshi witonde igihugu cy'u Burundi cyaruzuye ni nayo mpamvu ubona hari impunzi zigiye ziri hirya no hino babujije gutaha ikirahure cyaruzuye hari umwe byaha bya Imana bira ni ukubeshya ni inda nini ni ukubera inda nini ntabwo ikirahure cyuzuye bira ni inda nini ni ukwikunda ivanguramoko ibiki nibyo bintu byabase Afurika ibihugu byacu usibye ko twebwe nk'u Rwanda ni nayo mpamvu buriya baradutinya kandi batugira n'ishyari twe twararenze twarabarenze kuri none isimbi ryacu se twebwe ntabwo twabarenze ahubwo cyane Francis uraza kunyemerera wenda twinjire mu mujyi wa Goma mbere yuko tujya reka duhere rwindi hanyuma tuze mu mujyi wa Goma nyuma rwindi barimo barabimbika rwindi rero igisirikare cya leta ya Kongo gifatanyije n'abamayimayi bahuye n'uruva gusenya ku muhanda uhuza rwindi na kanyabayonga bagiye kugaba ibiterero muri kare agace ibyababayeho basanga M23 yabateza ambushe nyine babasanganiye nibyo kubita ambushe nyine oya ambushe ntabwo ari ugusanganira umuntu gusanganira umuntu ni ukumenya ko agiye kukugabaho ibitero sebwo ugiye kundusha imirwano reka maze kubimenya ariko banza nkubwire ambushe ni ugutega umuntu abandi babasanganiye buriya rero kankugira inama kandi nzima iyo umenye ko umwanzi aguteye ukanamenya n'inzira ndimo kunyuramo aturutsemo wowe wihuta bwangu urumva ukava ahandi waruri ukamutegera mu cya kabiri ahasigaye ukaryama mukitegura neza bakaza ukabakocora wanarangiza ukabashyira muri box no kuvuga ngo rero ahangaha byagenze bite
harutumodoka sinzi ukuntu batwita urabona izi modoka za ambulance yego harukuntu bayikata inyuma bagaheta bashyiraho ikintu cya wapakiramo yego sinzi ukuntu bayita ni heregisi niki Wondi hariza ntuza katurebera ni modoka zimeze nka panda gari ariko panda gari dafite intebe minyuma eh ego nizira za Toyota Land Cruiser hanyuma rero hari harimo umuntu ufite imbunda ireba imbere uwo muntu babanje baramumena eh namarandi kuruza yego bamaze kumumena uwo nguwo amakuru angeraho avuga ko uwo nguwo yari kuza kubazengereza eh bajye kona babona baraguye abandi bose rero bate twatezwe bagenda basimbuka hari no wasimbutse imodoka imuca hejuru ahitapfa bivuze iki rero aha hantu Maiti ziruzi umuhanda wose. Amba kwa rika ambushi kade mwane. Iyo na ambushi se. Ambushi. Ambushi kumeni imodoka. Niyo. Iyo niyo bitambushi. Yego. Nena kubwiraga. Baguye muri ambushi. Sikwe bya bintu bo bizira. Ndabizi. Nje navuze ni nuko basanganira. Narabikoze nanjye ndabizi. Dera Francis aha hantu habereye ibintu ibi bintu byabereye aha hantu. Kongo yose izimirambo oya byo rwose birumvikana kae turanabizi ambushi buri rica irica ntihagire n'usubire wokirazira Francis ubu tuvugana tugiye kureba territoire zigize kivu amajyaruguru aha territoire ya Goma buri ya Goma ni territoire imwe territoire ya Nyiragongo ebyiri territoire ya Rucuro eshatu territoire ya Masisi enye Territoire ya Rubero eshanu Territoire ya Warikare esheshatu arya buriya ituri nayo ni territoire ra territoire nayo iri muri kivu amajyaruguru territoire ya ituri dekanze naza kubibaza neza nago nibuka intara ya Buniya Buniya ni intara kwayo aho hantu hose uziyuko ijanisha Ninyereka ko byibuze uyu munsi yego ushize muri rusange muri zo territoire iyari ushize muri rusange ugashyiramo muri rusange icyo bitijanisha cyamuwayene buri territoire yagiye gwa mabantu ijana buri aba ruzi ko n'ikindi cyakabiri buri waruzi ko kivuye ruguru iruturwana inshuro eshatu noneho M23 kabifashe imaze gufata kimwe cyakabiri n'igice yego nyugwe ki kada ibyo bintu ziko ntarimbizi France ibyo bintu ntabyo narinzi kabisa gusa ijanisha riravuga ko byibuze muri buri territoire hapfuyemo abantu ijana ugereranyije ufashe imibare yaguye Masisi urumva ugafata imibare yaguye hariya sake urumva ugafata bagiye bapfira hano za Nyiragongo ndetse na za no mu mujyi wa Goma byibuze barimo kubara yuko byibuze uyu munsi hapfuye yaba abasirikare n'abaturage bose hamwe byibuze hapfuye abantu ijana ikindi kandi iyo ushize ngo ijanisha byibuze buri munsi muri buri territoire harimo gupfa abantu batari munsi y'icumi ni territoire ijanisha ariko abasirikare bo ni benshi abasirikare nyine bose ni abaturage ariko ibyo wavuga ibyo ari byo byose itandukanye abaturage n'abasirikare ariko ngaho unyumvira none sereka nkubaze umusirikare si w'igihugu yego none se ntabwo bari umuturage w'igihugu ariko buriya ni nayo mpamvu buriya iriya miryango iharanira uburenganzira bwa kiremwa muntu iyo mwisha iyo hapfuye abaturage ni nayo mpamvu buriya bahaguruka we ya Francis weho witiranya abaturage n'abasivili ariko hari abaturage n'abasivili hari abasirikare hari abasivile ibyo bintu biratandukanye hari n'abaturage okay ibyo bintu baratandukanye ufite uko byumva ni ukuvuga ngo abasirikare nabo ni abaturage b'igihugu ahubwo ntabwo ari abasivile n'abasirikare ni uko nguko niho bitandukanira aha twagiye Francis rero wenda sinzi wenda nimba nagushimira bigendanye n'amakuru cyangwa se n'ikiganiro uko cyari gihagaze rwose cyakoze mu by'ukuri ngiye ntavuze kuri Goma okay umunota umwe
goma goma nyamuneka goma bapolisi bapolisi ba goma mwokabyara mwe nta matwi mwumva nta matwi mugira bazajya babakinje nk'abakinjiye ne koko yawo data wi umva n'ikindi cyakabiri n'abasivili ba goma kandi baratwumva ariko bajya ngo bagire bate dore n'icyo bagira ni iki akujya ngo bajye babica uruhongo hongo nka wa muntu ugenda akajya mu rutoke gatitse mu gitoki uyu munsi ejeje bunda kongera bafashe igihiriri bagahunga bahungira heza ako na ugize kobera iki se habura bagahungira mu Rwanda navuze abaturage ariko cyo nyumvira bagahungira mu Rwanda se mu Rwanda hari ubuhungiro ye nta hatari ubuhungiro ibyo nta ubizi eh ibyo nta ubizi barahunga se barahunga iki barahunga ubwicanyi barahunga ubwicanyi nese bo kuki batitabara ahubwo yabaruvuze ibyo nase weho ufite imbunda nago urimo kwita Francis reka nkushimire nange ndagushimiye bwana munyamakuru nshimire n'abatwumva n'abadukurikira kandi nakagaruka niko kuri mwese bakunzi bakadasoka ba isimiri ryacu TV muri karitsiye yo mu munigi isasura irimo riravuza ubuhuha karitsiye ya Katindo isasura iravuza ubuhuha karitsiye ya Gituku isasura iravuza ubuhuha karitsiye ya Ndosho isasura iravuza ubuhuha karitsiye ya Magengo isasura iravuza ubuhuha ariko kandi no muri gare hafi y'isoko hariya naho haravuza ubuhuha hari soko bita ngo ni Virunga soko rya Virunga aha hose nyakuba bwana Francis ntaro na hamwe hatarimo kuvuga amasasa